Hanyuma niba mwibuka ahantu za Walikale, hari imirwano yahabereye, ndetse abantu in fact aba badufashije kugera kuri aya masezerano baradusaba ngo dukoreshe ubushobozi bwacu, dusabe bariya bari bagiye za Walikale n'iki bahave, noneho bahereho. Bashaka uburyo bwo kumvikanisha abantu ngo twinginga aba bahafashe barwana hariya hakurya AFC M23, barahava basubira inyuma. Bakimara kuhava batya, ingabo z'Abanyekongo ziraza, zirahinjira, zirahafata. So tukabwira izi nshuti zacu badusabaga ngo tugire intervention, tukabwira tuti: "Ubu muzongera kutubwira ngo dufashe tubikore kandi haba ibintu nk'ibi ngibi bijyaho nanone?" Urujya n'uruza, baguma babiganira bati: "Tuzabwira bariya." Tukavuga tuti: "Ariko barahera aha barakomeza barwana n'abo twabwiye ngo basubire inyuma." Ibyo byabuze uko birangira, biba uko byahindutse nyine gutyo. None n'uyu munsi rero, kuba ibintu byabaye mbere y'uko tujya gusinya amasezerano, na nyuma yaho bigakomeza bikavamo ibyabaye muri Uvira, n'ibihumbi n'ibihumbi by'Abarundi bari bari muri Buvira, bari muri ibyo bice bya za Minembwe, bagiye za Kalemie, bagiye za Kindu, bagiye Walikale, bagiye za Kisangani, bafite ibihumbi birenga 20 by'abasirikare. Ukibaza: ariko aba Barundi bangana batya, izi ngabo z'Abarundi zingana zitya zagiye muri Congo, hari chaos iriho, bariho barashaka kwica abantu muri za Minembwe, nako barabishe, birirwa bababombinga na za artillery na drones n'ibintu byose. Aba bantu ku isi birirwa bavuga babahe? Erega abantu baratakambye, habura ubatabara. Ejo bundi izi ntambara zivuyemo, ibyo navugaga muri za Uvira, intambara irahaguruka y'amahanga ngo ni u Rwanda. Ubu u Rwanda tugomba kuba twikoreye uwo muzigo w'ibyo bibazo bibera muri Congo. Ibibazo byacu biri muri Congo, FDLR n'abandi. Babanje kuvuga FDLR ntibaho, FDLR ni bake, ariko mwari mwagera muri mwe ntabwo muzi Mutobo hafi aha? Muzajyeyo murebe Interahamwe bahoze ari n'abasirikare ba kera, kuko baratubwiraga ngo Interahamwe ngo zagiye, ngo ntabwo zikiriho, ngo hasigaye hariho abana babo. None se, anyway, ubwo ntabwo numva neza ikibazo tugomba kwikorera, ariko nibura habura n'uvuga ati: "Reka ntibikoreze bombi." Abantu basinye amasezerano ni babiri, ariko umuzigo ugomba kwikorerwa n'umwe. Ushaka gucisha gushyira mu gaciro we, nibura uwo muzigo ntuwikoreza abo bombi uko ari babiri, niba umwe waba umubeshyera, umushyiraho ibitari ibye. Ariko nuko bimeze rero, n'ubu biracyari urujya n'uruza, ntabwo birasobanuka, ariko biracyakomeza. Ariko imijugujugu, threats, ibintu byose bivuga ko u Rwanda bagiye kurufata bakarusibanganya ntibigira umubare. Buri munsi, buri munsi, buri munsi, ntabwo nsinzira. Bamwe bahamagara, telefone iraje buri kanya, hano bukira, ahandi bukaba burakeye, nkakomeza ku kibazo buri muntu wese azi. Buri muntu wese arakizi, ariko u Rwanda rugomba kwikorera umuzigo. Ariko rero kwikorera umuzigo byo tuzawikorera, ntabwo twabigira. Ariko hari uguhitamo, aho umuntu agera agahitamo. Niyo byombi byaba birimo urupfu, ushobora no guhitamo uko wapfa. Ariko ibyo bakora, abo babikora, abo bose birirwa bavuga n'ibitari byo, niba bashaka amahoro cyangwa bashaka igisubizo cy'ibibazo dufite muri aka karere, iyo ukoze ibitari byo ntabwo bikemura ikibazo, ahubwo bizana ibindi bibazo byiyongereye kuri ibyo bya mbere utakemuye. Icyo uvanamo gusa, nta kindi. Ariko njye nagira ngo turi mu nzira ishaka gukemura ibibazo, kandi ntabwo wakemura ibibazo by'umwe ngo iby'undi ntubikemure, ahubwo undi ukamwikoreza ibibazo by'uwo nguwo washatse kubera ku bye.